ukuntu mukomeza kwana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kwera hamwe ibintu bibiri by'ingenzi ngirango abakobwa n'abagore mu bihagaciro, abagabo n'abasore mu bihagaciro. Ibintu bibiri by'ingenzi umugabo umusore ugukunda atakora, atatinyuka no mu nzozi. Nuba n'umugabo muri kumwe, ukabona umusore muri kumwe, ibintu arabitinyutse, uzamenye ko atagukunda we yikunda wenyine. Kandi buriya urugo umubano uraryoheye urukundo ruhari, iyo rudahari nta hantu rugera. Abagabo benshi bajya bashaka abagore, abakobwa bakabahitamo, ariko ugasanga ukomeje ugashishoza nago abazaniye kugira ngo bubake, ahubwo ababazaniye kugira ngo bababaze. Niyo mpamvu rero nshuti mukundwa wo nkurikiye, wewe mukobwa nubibona, nubona ibi bintu ukabibona umugabo abikoze, menya ngo nta rukundo gufitiye, ahubwo ni wowe urwifitiye gusa kubera ko hari ibintu yagushakiye nyine. Ikintu cya mbere rero, nubona umugabo arambuye ikiganza akagukubita, akaguhurushi, mwarashakanye ukuze utari umwana, utari igitamba mbuga ngo utumutsima hasi, uri umuntu ukuze utekereza, uzi cyiza uzi kibi, akaguhurushi akaguha imigeri, uzamenye ko nta rukundo agufitiye, ahubwo uzamenye ko ari intumwa yagutumweho kugira ngo ikurimburi kurangize. Nta mugabo ukunda umugore aho ava akagera wamuhurushi cyangwa ngo amuhondagure cyangwa amukubitagure. Ibintu mubimenye abagabo munkurikira, uba wazanye umugore uvuga ko umukunda, reka ne kubishimangira ko bo mukunda, ahubwo ubu wamubwiye ko wamubeshye ko umukunda. Rero niba wanabimubeshye ihangane, ureke iki kintu gukubita umugore ukarambura ikiganza ukakimukozaho, ubu uvuze ngo ntabwo ngukunda, ubuvuze ngo nta hantu duhuriye, ubuvuze ngo nta kintu dupfana. Nubwo yaba kubyariye abana, n'abana baje bavutse, ndeka mbyite ko baje nk'onko accident, kubera yuko uyu mugore yaba bizi neza yuko uri umugabo umeze gutya, ntabwo ashobora kugusanga. Waramubeshye umuhesha umuha ibishunga nk'inkoko, uramukurura araza. Rero niba ahageze mu cyumweru cya mbere amaze kwiyambura ivara, cyangwa se wanamukuruye pafu ugatangira ukamukubita ukamuhondagura, nta rukundo umufitiye, yahubwo ari ibindi bintu umushakaho. Bagore mukakanguke mugire ubwenge, umugabo nagukubita uzige kwikunda, sinkubwiye ngo uramureka, ariko hari naho bigera bikikora rwose ukamureka, kubera yuko abantu benshi bajya bagira kwikunda. Uzasanga umugore wagize umugisha agahura na kirahanikubite, ugasanga umugore umugabo wagize umugisha agahura n'umugore w'umwana mwiza, bagahura bombi bakubaka bakaryoherwa, akakubwira ngo urugo rwose ntabwo ari ngombwa kurekana n'umugabo. Ese warekana n'umugabo kugeza igihe akumariyemo umwuka? Wabana n'umugabo kugeza igihe akwiciye? Bagore muhumuke, umugabo buriya arambuye ikiganza akagukubita, itegure yuko buriya yanakwica. Icyo cyo ni ihame ridakuka, mujya mubibona kenshi abagore bishwe n'abagabo, ni nk'uko n'umugabo nawe byabaho umugore akamwica. Hari umuntu wigeze kugira impungenge mu bibazo yambajije ati ko wavuze abagabo ukuntu bababaza abagore n'uburyo cy'abagore bababeshyamo, ese ko nta bagore bo bababaza abagabo? Umva barahari cyane, ariko icyigisho mba nageneye abantu ubwo niba bagomba kucyumva, n'ibyo abagore mba nabyigishije uyu munsi, reka nivugire rwose. Umugabo ugukubita akaguhondagura akagupfunyanga, akagukubita nk'ukubita iki rwose, n'inyamaswa ntago zirwana, menya neza ko nta rukundo agufitiye, ahubwo bicunga neza hari ikindi kintu yagushakiye wowe utazi. Bagabo basore mwumve iki kintu, nurambura ikiganza ugakora ku mugore wazanye, we wamuzanye si we wakuzanye, ugahaguruka iwawe iyo, ugatora abagabo abakwe bakaguhekeza ukajya kumuzana, wamugeza mu rugo ugatangira ukamuhondagura, menya neza yuko urimo gutanga abagabo, urimo kubwira uriya mugore ngo nta rukundo ngufitiye, nta nubwo nzanakugirira. Rero bagore mugire ubwenge, wewe ufite umugabo uguhondagura gira ubwenge, menya nta rukundo agufitiye, ahubwo utangire wikunde, utangire kumenya icyo gukora nyine. Sinkubwiye ngo have
kuko bizikora nago uzabiramba mbyo bintu ndabiguteguje kandi unyizere ibi bintu niko bizaba nubwo wa munambaho ukaje umufata ukarira ukagira gute nubundi ni hahandi nutanamuva ubwe zakuva bazagenda waruzi neza ko ari n'iyo umugabo guhondagura gutyo kuyamuvira aho ngaho agaragaze ko ari wowe mubikwera ko wagiye kandi nubundi koko buri munsi ko bwije nuko bukeye arakora ikintu gituma nawe ubwawe ubasha gufata icyemezo ngo ugende umugabo araza akagucira mu maso ibikororwa akakuniga ukamubabarira uyo munsi kuko hari n'iryo bwa mbere abanza gusaba imbabazi ariko iyo bimenyereye bibaye agashungo nanubwa gusaba imbabazi wakora akantu gato agahonda watinda ahantu runaka agahonda wagira ikibazo runaka atarakubaza akaba yaguhaye urushyi mu bimenye neza ko nta rukundo ruba ruhari urukundo rurimo indishi nago rubaho ikindi kintu cya kabiri nubona umugabo yica amaranga mutima yawe uko bwije nuko bukeye hari abagabo batarwana nshuti yanjye ariko buri munsi akagutorutirisha amagambo akubwira araguha ibitutsi aragucyurira ibyahe n'ibyahehe arakubwira uburyo kiwanyu muri abatindi bagize mugisha kuba warashatse nk'umugabo ukize cyane akagucyurira ibyahe n'ibyahehe amakosa wakoze wamubwiye yose akayakugarurira akakuboza umutima umugabo ugukunda ntashaka kwica amaranga mutima yawe umugabo rero wica amaranga mutima yawe buriya nubundi kwera ko arabizi kubasha kugira gucyukabana umutima urahagaze uwo nguwo aba mubikurenza n'uriyo ugukubita kubera yuko buriya umuntu uhora kwica umutima akakuboza buri munsi nawe ubwa witakarize ikizere igihe kiranagira ukaba waniyahura rwose bikikora iyo mpamvu nshuti yanjye umugabo uzakubeshya ngo aragukunda ayahora yica amaranga mutima yawe ibyo yakora byose yagukubita yagushakiraho abandi bagore yakugira gute mbese agakora ibintu byose bituma umutima uhora umungwa umutima uhora uva utonyanga menya ngo nta rukundo agufitiye buriya abagabo basore mu bimenye mu rugo iyo umugore aje mu rugo iwawe ikintu azana ni ikintu kimwe azana we ubwe ubwe ni iki n'umubiri we akazana n'amaranga mutima ye biriya bintu ujye ubona yikoreye yazanye nibwo atabizana ubuzima mu rugo bwagenda ariko muri we aje adafite kumaranga mutima aje afite n'uwo mubiri wagukuruye nago urugo rwabaho biriya bintu atabizanye mwafatanya mukabishaka niyo mpamvu rero umugore ubimenye umugabo ugukunda bungabunga amaki amaranga mutima yawe agahora aho gatuma azamuka kandi umugabo wica amaranga mutima y'umugore ikintu cyambere akora nuko kurushaho kwica amaranga mutima y'umugore umutima utangira kukonja ukageza ahantu ubaye ibuye umutima rero w'umugore wabaye ibuye nubwo uzabona yagize gute yisohokeye yigendeye na mugore ushobora gusohoka mu nzu y'umugabo yashakanye nawe amukunda nta mpamvu ifatika ariko impamvu ya mbere nuko aba yarisha amaranga mutima yiwe kugeza igihe umutima we ukonje ugahinduka ibuye rero iyo umugore yabaye ibuye mu mutima wiwe ibintu byose akababona nta n'ikintu bivuze imbere yiwe ikintu akiza n'icyo yamaze gukanguka n'ugukiza amagara n'ugukiza umutima we n'ugukiza umubiri wiwe kugira ngo yongere yige kuwukunda no kuwukuyakuya no kuwufata neza buriya ubuzima tubayemo udafite umunezero udafite ibyishimo nta kintu ubuzima buba bumaze kandi ntiwagira ibyishimo amaranga mutima yawe yarapfuye niyo mpamvu muzabona umugore agize buke aragiye nuko agiye kubungabunga iki yamaranga mutima yiwe nuko agiye kongera kuyakuya iki umubiri wiwe rero abagabo mudafite ubwenge mudasobanutse ikintu mukora cya mbere ni ukukwica amaranga mutima y'umugore mu bintu byinshi muzi mukora ndetse no kumukubita cyangwa kumuhondagura rero nubona wakoze ibi bintu uzabugaragaje ko nta rukundo ufite uwo mugore agucitse akagenda ntuzavuge ngo sinakubwiye rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza ese hari iki kintu ushobora kwambwira byo ntavuze yakira muri comments niba mushya kwica no kura like na subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kubana namwe kumwe na edohote w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye.